Njye mbonye nshitse ko nari naniwe, nta nubwo nabura kunanirwa ko nahuye n'ibiza n'ibizazane. Burya ngo mama yazanye karyanza. Ntabwo murya umushogoro se? Twebwe se? Ahubwo se umushogoro ni ibiki? Ujya ukaraba. Harimo mu gitondo, ibiryo. Saa sita ibi biryo birahari. Ndashonje. Ngaho icara umunzanire. Mabuja, none ibintu ndi kubonera aha ngaha none. Ngahakira ibiryo cyane ibyo cyangwa uhaze. Ibi ni ibiki? Ni ibiryo. Ni umuceri. Iwanyu mujya muwurya aho da. Harimo n'ibindi. Mbese uyu muntu ntazandya mwabana aho da? Urya gake ndaguha ibindi. Genda ubizane mbe mbireba. Muhamagare Francine, ntabwo nazabivamo. Se jya ukora, wenda wajya ukorera indaguzo. Mabuja, ngenda umukozi mwiza. Uko urya se ni nako ukora. Oya, nkora kurusha kurya. Ha, si urukundo ni iki? Reba bite sha, ndumva uri cool kabisa. Ah, demayi wanjye dukunda cyane. Sha, meze bonne, ariko nahuye, si umuntu akubwira ko nahuye n'ikira sa n'umuntu wahuye na Satani mu nzira, yameze amababa ashaka kujya mu ijuru. Satani nawe urabizi ko yisumbukuruza. Mva mubwire ibintu nabonye. Kariya niko gakobwa wari uri kumbwira nzapfiriye. Nkubwire akantu se? Shaka keza, ubyiteho pe, ubyiteho pe. Ngomba kubyitaho kandi cyane. Aka nta mpamvu si uriya mukobwa we, ariko naganza nazo nagira. Sha, simbizi, mubona kuriya ntabwo namenya ngo ni igiki. Nkubaze se ahubwo? Mbere nk'abana nka batatu yasize iwabo. Sha, ntabwo namenya amakuru ye pe, ntabwo amakuru ye nyazi. Mubona kuriya nta n'umwanya wo kubibaza nabona. Reka reka. Mwene uriya njye ntabwo namwita umukobwa, ahubwo ni igishibaziko. Ibintu bigomba kuva mu bintu bijya mu bindi. Ngo uriya kuntu Ganza yamwerekana we, uriya mutindi noneho, Yesu we! Reka reka, nta nubwo Ganza rega yatinyuka kuza kuzahuka mu rugo. Reka nkubaze, nta kuntu nashuka brother wanjye akansohokana, ubundi njye nawe tugapanga tugahita tumukorera surprise? Umva se Ereya, ako kantu niko. Ako kantu niko, reka mpangire brother. Umva, ndabizi arankunda, ntabwo yabura kubikora. Ne? Iyo miti ndayikora, brother aranyumva sha. Ndaje ndakurabura mu kanya niba byakunze. Reka turekane na kariya ka Nawomi ko, reka reka, ntako dushaka mu rugo. Mabuja, uvuze Naomi w'iwacu? Ngo mabuja, umvishe uvuga Naomi w'iwacu. Ngwiki? Nyine numvishe Ntabwo uvuga Naomi. Noneho n'abakozi mama yazanye, abana bose ubu wateye yaturutse. Nyine nanjye gukora amasuku aha ngaha. Sha, mana yanjye, mami, noneho nawe ibintu abadukorera sinzi kwera. Mabuja, uri kuvuga Naomi w'iwacu. Ubu rero narabizi yuko mama yazanye umukozi umeze gutya. Ya, mabuja, njye nanjye gukora amasuku aha ngaha. Kora nyine, ntabwo Numva uri bikureba. kuvuga. Kora, ntabwo bikureba. Nyine mabuja, Naomi w'iwacu se? Kuko burya mwaba munaturuka ahantu hamwe. Ariko wowe mabuja, ni wowe ukunda. Mwaba munaturuka ahantu hamwe Nyine ureba. mabuja, nyine. Ntunyegere, sibyo? Nyine ntabwo nkwegera mabuja. Sinawumira ikibazo ki? Nyine Naomi w'iwacu, nyine naramukundaga cyane. Ngwiki? Naramukundaga cyane tukiri mu cyaro. Mwaba nzaba ari nanjye. Tukiri mu cyaro naramukundaga. Reka ubwagaza, reka kagaragara. Mabuja, reka. Akagaza winyegera. Nakibaza ariko rero mabuja, nkubwire, cyane cyari cyiza. Reka reka, urwo rwa Ganza bugaragare. Nyine. Ganza, hey! Ubu Ganza arabizi ko asangira umugore nawe. Mabuja, azamunyeretse ubundi Naomi Yego se. w'iwacu ko mukunda. Ngo Nawomi. Ahubwo ba Naomi ni benshi, basanga ubona nifuza atari we. Uramuzi? Nawe n'umusirimu kubera nawe. Kuki? Ariko ntugaseke nyine kuko turi twiza. Ubu uri umusirimu? Ubu uri umusirimu? Njye narasirimutse. Urwaga akaganza karagaragaye. Ariko wari uzi ko Akaganza wari uzi ko karagaragaye. epfiriya iwacu mu cyaro ari njye muntu w'umusirimu wabagayo njyenyine. Ariko se mabuja, ninjya mvuga utuntu twiza ntukajya useka. Ubuzima ese woze? Njyewe se? Hari umukobwa ryari? Nta kwidumbaguriza. Ubu uyu ntazajya ateka ibiryo tubirye. Oya, njyewe Ganza arabizi. njyewe Ubu ngubu natetse. Mama yazanye umukozi umeze gutya. Natetse. Watetse? Ya. Natetse na mabuja yariye. Ntumbwire ko igikoma nanyweye mu gitondo ariwe wagiteguye. Ese mabuja warwaye inzoka? Ese mabuja ubaye iki? Mabuja ubaye iki? Ganza ari Dore, hehe? amazi dore Ganza. kariya mu gikombe. Wowe watetse igikoma n'ijya kinyweye, igikoma watetse n'ijya kinyweye. Mabuja. Ntabwo ukora ibyo bikuzanye. Ariko yo mabuja. Ntabwo ukora ibikuzanye. Oya, wanze umbwire ngo uzamuzana nawe. Inde? Nawe nami Kaganza nawe. karagaragaye, ndaguhuza naho mugoye. None se nari nyine mabuja ndibutse, uzi ko nari ngiye gukubura kabanze nkora amasuku dore. Ariko se mabuja ubundi naraza, ubundi ninde wakoraga hano amasuku? Dore bitaga ngo urirwa ariko se namwe. Yego, ahantu usize amaraso. Ariko rero mabuja ushaka jya wazanyuriza na Naomi. Banza ugende mbanze nduhuke, ndaza kubikurikirana. Genda mbanze nduhuke. None se Naomi si wowe iwacu wo mu cyaro se? Nawe ni karyanse nawe dore ko umuntu ufite impumuro imeze. Naomi muraziranye mabuja bwingira. Munyegeje. Akora n'isuku mwagiraga, siko wagira ngo nta mukozi mwagiraga mu rugo, n'ibyo bintu byose muba waravunishije. Ubu mama we mama yakora Ariko ibintu ariko nk'ibi. N'ubundi nawe tuzahura utamuzana nawe, njyewe tuzahura ndabizi. Dore nta suku mugira. Wayi mama yakora ibintu nk'ibi ngibi, si bakaryansi bose ni uko. Mama jean ndagiye, ngiye gukomeza akazi, ariko nyine Naomi ntuzamwibagirwe nyine, uzaduhuze, sibyo mabuja? Stress. Nizere ko utakorotse mu cyumba cyanjye, kuko ubu sinaba nkikiraye mugifite impumuro imeze. Mwese mabuja wowe ubundi. Nizere ko ntuhoropere icyumba, ubwo nyine mama arareba aho ajya kundaza. Nagikoroza. Ahitamo amafaranga Kirasa ngo ajye neza. kwishyura hoteli niba Ariko nabonye kinahumura. Narara mu Nabonye kinahumura cyane. Ubu se iyo wasize bimeze ute? Nabonye kihumura cyane. Impumuro wasize bimeze ute buriya? Umweyo narawubaze. Ese mu bintu twari mbabarira w'intara stress utanyibagiza n'ibyo narindi. N'utuntu 200 Wambabariye. Ariko mabuja uzi ko nza kwigisha nawe kubara. Abakozi bose n'icyasha umutwe gutya. Si mabuja ubundi wabaga wanyoye ibiki? Sister ntawe ari mu mishinga. Mama, ibi bintu nabyo sinamenya iyo bigeze. Ya ntemera ukabwira ngo turajya gusuka undi. Inkuru agiye kumbwirira hari ahantu mu bwogukira. Kadogo! Si ishyano ry'umuhungu ryo. Kadogo we! We Kadogo! Amaye kamuze ntiyajya ngo bakita mu izina ryacyo. Zigomba kwicara, zigomba kureba, zigomba zigomba. Bo yeee, ndikukumva. Ariko mana nyagasani. Ndimo ndakumva. None se umeze ute zigomba we? Ndimo ndamesa utwenda. Yego se turebe utuntu tuba turimo ahora zana ndebe. Oya, harimo Ende harimo icara. imyenda yo gusengana. Ngava nkubwire, ende icara hano. Ndakuramo inkweto. Oya, vayo ntari sinzi kuri wowe wakora amasuku. Reba. Oya nkubwire. Iki gikweto mu cyaro bakiguraga 800. 800? Iyi 800 natanze 1000 bagarura desi. Ako se zigo? Eh? Undi mu cyaro wakoraga iki ko mbona? Eh? Mu cyaro se? Eh. Ya mu cyaro turahingaga byonyine. Enda hano vayo. Vayo twicare tuganire. Aha se ibi bipira ni ibikanzu. Oya. Ubu mu majyepfo ujye wibuka ko Uyu mupira. wasukura. Enda icara. Eh, amajyepfo ya he? Epfiriya. Harya ngo zigomba kugira ute mama? Indisho. Indi? Indisho. Maya zigomba kugira. Umubyeyi wakwise yarakwise ko. Ariko wari uzi ko iwacu. Turyaga umushogoro. Noneho rimwe umukecuru yatetse n'ibijumba. N'ibijumba. Ariko uyu munsi natetse wariye. Ntari ahubwo numva uzi no guteka. Iyi mu cyaro iwacu turatekaga cyane. None se reka mubaze, nta wambonye, nta wambonyera? Ariko ufite ikimoto cyiza nacyogeje. Wayogeje se? Iyi nacyogeje kirasa neza. Nimugoroba ntaha wambonye. Ufite icyana cyiza. Ako kiriya cyana gifite amataye. Cyane tubireke, ahubwo ari akantu nshaka kukubwira. Cyagenda nabonaga amataye Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi. Ariko njyewe nabibura navuga Kigali, Kigali Rwamagana, Kigali Rwamagana. Ajya Rwamagana niho uturuka. Umva rero mubwire, zigomba kwicara. Kuriya mu cyaro naje nanjye gushaka chérie wanjye nari narikuriye cyane, yitwa Naomi, yitwa Naomi, chérie wanjye nari narikuriye. Nawe nawe se nawe? Ariko naramubuze. Ahubwo reka mubwire, nawe reka tumureke, ahubwo ugomba bazi kumirira ibanga rimeze gutya. Ntuzigere ugira umuntu ubwira ko nazanye umuntu mu rugo, mama none yanyica. Umuntu se wamuzanye se? Oya, nta muntu, ahubwo nshaka kugusohokana. Nzakuguha iki? Gusohokana? Oya, njyewe se ko ndi umugabo. Unywa iki? Keretse nsohokanye chérie wanje, ariko njyewe ntabwo nagusohokana. Kugusohokana mvuga kukugurira ikintu ukunda. Ikintu nkunda njyewe se? Oya, nkunda kumushogoro wonyine, nkunda kumushogoro wonyine. Yari ibiki? Noneho ako iwacu ako ntabwo naherukaga kurya impungure. Imungu ki? Ase impungure ntazo zise? Impungure uyu munsi turaziteka, ahubwo baziteka gute? Ntabwo ubizi se? Barazitogosaga bagashyiragamo n'ibishyimbo. Gusa. Bashyiragamo n'ibishyimbo, ni ibigori bashyiragamo n'ibishyimbo. Ibigori? Iyi bakabitogosa. Sibyo? Ariko kiriya cyana. Ibigori ibyo byakugoye, zigomba ibigori byawe. Ariko bose numvaga kirimo cyavugaga icyongereza: "Oh my God, oh my God." Ariko bose buriya bintu ni ibikira. Ndavuze ngo noneho bigize ceceka. Ariko nje mperuka. Ceceka, ariko wacecetse nkakubwira kuko sister aramutse aje agasanga uri kuvuga ibyo bintu, wowe urumva byagenda? Nawe uhari yagiye gusura neza. Okay, ngari kamubwira. Yagiye gusura muhungu ufotora gare ya Zigomba. Wa muhungu ufotora gare ya ruguru yaje kumusura. Reka manze mubwire, wa muhungu ufotora gare ya ruguru yaje kumusura barakereza. Ikinjeshwa mu gikuye zigomba wamba ceceka, ndabizi ko nyine afite photographe. Do nari ndi hariya numva ngo mwahe, ariko niba ari ibiki byavugaga mwahe, ariko biriya bintu ako njyewe wazampaye wazanshyakiye nanjye umuntu unyigishaga biriya bintu. Umuntu kwigisha? Umuntu unyigishaga biriya bintu. Okay. Impungure tukazereka, ukanshakira umuntu unyigishaga biriya bintu. Reka tugirane deal, nzagusohokane nk'umuntu ugukorera biriya bintu ushaka. Nizere ko utazagira ute, utazahingura akangaka ngo akanga kave hano kagere hano, ukakamera ngo mi. Aka. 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 Ma, zigomba ibyo wabonye ugomba kubiheza mu maso, mu mutima wawe, ugahita unabisiba, ukamenya ukamera nk'umuntu utarigeze unabibona. Nabihanaguraga cyane. Nabyo nabonye, nabyo nabonye. Ubundi hano hantu harwaye wagira ngo uburwayi biti ubundi ni ikirondwe cyagufashe ku buryo utishikuza ngo ukivanemo. Reka ntukuvanire mu byo, reka kuza. Oya, nari kushya utamurira ku mupira. Uyu mupira waramenze, ariko uzi ko utumye nibagirwa ibintu ngiye kukubwira. Byibutse. Ariko ejo wazanye icyana cyiza. Umva, aho uraduturira bivuze kandi sinakubujije wowe, sinakubwiye ko nzagusohokana nka undi umeze nk'uriya ugakora ibyo ukora, ariko ukareka. Ase ubundi Mama na Oya, kankubaze bose bose, reka nkubaze. Mama na mushiki wanjye barambangamira aho biva bikagera. Kankubaze. Niba izi na U cyangwa A. Kankubaze, birangira U na A, U na A, U na A, U na A, U na A. Nyine nsobanura biriya bintu, igitanda kiri mu kaka. Iby'igitanda se, igitanda twagisanaga. Ariko bose ubona abambaje niba bameze kubivuga, ndabyibutse. Okay, none rero zigomba kwicara, zigomba indisho. Indisho, wabivugaga neza, ngomba ndagukunda cyane. Zigomba indisho. Ariko bose wari uzi ko mu bantu ba hano ari we nkundaga cyane. Okay, nanjye Wowe na mabuja mwenyine. Nanjye ndagukunda. Ariko uriya mushiki wawe. Ariko sinabona icyagukura hano. Mabuja w'uyu munsi umwe. Chéri wanje iya ndagukunda. Bigo. Namaze arimo. Bigo. Ikaramu mabuja. Nari koze ibyombo ariko n'amazi arimo. Mbese amazi ntayahari, robine se wayibonye? Nayibonye ariko ubwenge ndikumva nahibagiwe kuri robine. Ejo se nakweretse? Ejo nakweretse. Ase iyo marete yawe ntuzayibika? Oya, abagamo imyenda yanjye. Baza hano nta mujura uhaba. Ntabwo imyenda yanjye nayisiga hasi bahita bayijana. Mu cyumba cyawe se sihakingwa? Mu cyumba cyawe sihakingwa? Oya, haba harangaye. Neza ubuganza yayikwiba. Mabuja do, narimo namesha imyenda. Nabibonye wakoze wanazindutse, ahubwo se wabyutse ryari? Jewe se, oya, epfiri iwacu mu cyaro tubyukaga kare. N'ubu urakishima? Ntabwo urakaraba kuva wagera hano? Jewe se, nogaga buri munsi. Ubu se uba wishimiye iki? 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 Uba wishimiye iki? Nese hano byihorere, nese hano wahabonye? Amazi. Ese barabiguha? Kariza ajya kugaburira? Oya, ni umugaburira gahunda. Umuha ibyo wahaze wowe. Oya. Urabasigira? Natekaga. Mabuja, inana narakunze cyane. Dore ku muhanda waga amatara iwacu mu cyaro tugendaga ducanye igikenyeri. Igikenyeri? Iki batwike se? Oya, tugenda tukizunguza. Ntushye se mu maso? Ntabwo waje. Abantu bose barabimenyeye. Iratumurika kiraga neza. Ariko mabuja, hari ikintu umaze kubona. Iki kandi none? Ariko zigwamo indi? Zigwamo indisho? Akugize ateganza ko yararimo anyibwirira akazi. Ganza. Ubundi nkawe ndaganira na mabuja. Ako ganza cya gihumbi cyanjye ntabwo wakimaye ubushize. Mana cyanjye. Ajya no kwizeza ibitangaza bidahari. Mabuja ko tubireke. Nyine tubireke. Nta kintu uri kumbwira. Nari ngiye kukubwira amazi yabuze. Mama, nari ngiye nakubwira. Zigwamo indi. Zigwamo indi. Amazi yabuze. Genda mu nzu, genda. Genda. Mama, wabyutse neza se? Akazi kari kugenda. Ako kwajya hari ikintu mubi. Ariko ma akose buri munsi ngo ase uzamfata nk'umunyakuri ryari koko mama? Ahubwo ikibazo wowe uzifata nk'umunyakuri ryari? Kuko buri gihe umuntu ajya kunganiriza ukabutanguranwa. Ma, hari indoto zinarose. Warose iki? Wageze ku ndoto zawe se? Rero mbwire. Uzira moto yanjye bampindurira baguriye akamodoka. None nzayikugura ariko niwitwara neza. Ego. Imico yawe nitaguma ari yayindi. Akira ma. Kanjya kwihagarika. Zigomba yarankoze. Mana yanjye. Ariko ganza wanjye ubanza agira amafuti. Mushiki we ajya kumbwira akabana muzibije. None n'umukozi zigomba we yabonye iki kandi umunsi umwe ibiri. Zigomba rero. Uru rugo rwo ntirujya rutuza.